So, ubushize twakoze ku bantu bashaka kunanuka, noneho uyu munsi rero tugiye kureba umuntu ufite unanutse ushaka kubyibuha. Niba ushaka kubyibuha kandi ikindi nakongeraho ni uko nanone utapfa kurya ngo ibivuta, ibiki byose, nabyo ni ibintu bibi, ni ibintu bishobora kuguteza indwara. Nubwo waba ushaka kubyibuha rero bigusaba gukoresha indyo iri mbese itarimo ibintu byagutera indwara. Urumva nk'amavuta arabyibushya, ariko abyibushya nabi, abyibushya mu nda ibicece iki, ukazana mbese ibintu by'inuze, mbese ukabyibuha nabi muri rusange, ukazana ibintu by'ibinure. So ahangaha rero turakora ku buryo noneho ubyibuha kandi ubyibushye neza, ni ukuvuga ngo utabyibuha mu nda. Ukeneye rero kwitondera ibyo urya, nabwo ukirinda ibintu by'amavuta n'amasukari n'ibiki, kugira ngo utazana ibicece cyangwa se kugira ngo utabyibuha mu nda kurusha ahandi. Niba ushaka rero kubyibuha neza, iki kinyobwa ngiye kubereka, iyi smoothie niyo ishobora kukubyibushya. Umva, mu cyumweru, ibyumweru bibiri hagati y'icyumweru n'ibyumweru bibiri, uba ushobora kuba wiyongeye ibiro kandi ubyibushye neza, atari kuvuga ngo wabyibushye bidafite sansi. Hano rero mfite imineke ibiri, nkagira peanut butter, no kuvuga ngo ni proteine nayo, ni mbese ikozwe n'ubunyobwa. Noneho nkagira ubuki, maze nkagira n'amata. Noneho ngiye kubereka uburyo ntegura rero iki kinyobwa, iyi smoothie, kugira ngo ugire mbese ubyibushye, kuvuga ngo ujye unywa iki kinyobwa nka rimwe cyangwa kabiri ku munsi, cyangwa mbese nka kabiri ku munsi ushaka results zihuse, byagufasha kurushaho. Reka turebe ukuntu rero ubigenza. So nabanje amata igikombe kimwe, uretse ko ushatse wanabanza imineke, byose ni kimwe. Noneho nshiramo ya mineke ibiri, ndangije nshiramo ubuki, mbese nashizemo iminota ibiri, nshiramo amata, nshiramo n'ubuki, ibiyiko bibiri, kuko ibipimo nabyo bigira ibipimo bigira akamaro kanini, kuko nushiramo bikeya birisika ko karori zigabanyuka, kandi ikintu hano dushaka ni umubare wa karori wiyongereye. Shiramo ibiyiko bibiri by'ubuki, noneho peanut butter nkashiramo ibiyiko bitatu. Ni nziza cyane, iraryoshye, ikora mbese ushobora no kuyishyira ku mugati cyangwa nyine ushobora. Ni nziza cyane, iraryoha cyane, ni ukuvuga ngo ushaka kubyibuha ushiramo ibiyiko bitatu, cyangwa se ukanayirya. Mbese iyi peanut butter yagufasha kubyibuha byihuse cyane, niyo mpamvu tuyikeneye muri iyi smoothie yacu. Iyo rero udashaka kubyibuha ukoresha nkeya, ni ukuvuga ngo niba ushize ku mugati uba ugomba gushyiramo gakeya, ariko ku muntu ushaka kubyibuha aba agomba gukoresha nyinshi. Niyo mpamvu nashizemo ibiyiko bitatu. Noneho iyo ndangije mpita nyishyira muri blender nkabisya. Namara kubisya nyine bikaba smoothie. Umva, iyi smoothie iraryoshye cyane, niyo waba udashaka kubyibuha yigerageze, umunsi umwe ntacyo wagutwara. Niba ushaka kubyibuha ntago umunsi umwe uzahita ubyibuha, ni ukuvuga ngo ukayinywa buri munsi byibuze rimwe muri nka snack, kwa kundi uba utangiye gusonza wenda mu masaa yine, mu masaa cyenda ugafata iyi smoothie. Iyi smoothie izakongerera karori ufata ku munsi, kubera ko ifitemo karori nyinshi, kandi izakubyibushya aho ushaka, izatuma ubyibuha aho ushaka. Ntabwo ushaka kubyibuha mu nda cyangwa ngo uzane ibicece, iyi smoothie ntabwo izatuma uzana ibicece, kubera ko wabonye ko nta mavuta arimo, nta sukari nashizemo,
kandi ikintu gituma umuntu azana ama fats azana ibinure ni ni ya masukari ni nibivuta kandi ahanga nta birimo iyo ushaka kubyibuha rero ni yindi tip ni nago ntago ushaka kubyibuha nabe no kuvuga ngo iyo ushaka kubyibuha neza nagerageza mu byo ukoresha ntushiremo amavuta still ubugomba kurya neza ubugomba kurya bifite intungamubiri kandi noneho ikindi navuga kuri smoothie wabonye ko harimo ama protein menshi niyo kubaka umubiri kuvuga ngo n'umuntu ukunda gukora sport ushaka kugira muscles mbese ushaka nko kuzana amatuza ku bahungu kuvuga ngo usanzwe gukora sport ukongeramo iyi smoothie izagufasha kubera ko yubaka umubiri nyine irimo proteine nyinshi nukubaka umubiri ushaka mbese ukora sport uri umukobwa ushaka guhuzana ikibuno shiramo iyi smoothie kugira ngo igufashe kubaka umubiri burya sport yonyine ntago igufasha ntago sport yonyine ntago ari yo sure deal nukuvuga ngo kongeramo ibyo mbese mu byo urya ukongeramo ukarya biri smart nyine nukuvuga ngo iyi smoothie nuyongeramo ukora na sport umva bizagufasha cyane so niba utanakora sport I'm sorry for you ariko ntacyo bitwaye nukoresha iyi smoothie mu byumweru bibiri shwadi uzaba wabyibushye uzaba wiyongeye ibiro I'm telling you ni number one so niba uri mushyashya uri kureba iyi video ntiwibagirwe gukora subscribe ndagusabye ntiwibagirwe gukora subscribe kandi wakoze cyane kureba iyi video kugeza ku mpera zayo murakoze cyane kandi naho ubutaha